Bana banjye rero, nagira ngo tuganire. Mfite ikintu maranye imyaka myinshi, imyaka irenga 20, nifuza kubabwira. Kimvuna umutima, kindemereye. Ese mama, ko ugiye kubitubwira nkaba mbona urimo kurira? Si mama, hari ikintu papa yaba yagukoze ngo nkwereke? Garuka. Bana banjye rero, mumaze gukura. Igihe kirageze ngo mbabwire ikintu maranye igihe kinini cyane. Kimaze igihe kinini kimvuna umutima. Ntabwo nari kukibabwira mukiri batoya. Ariko ubu igihe kirageze noneho ngo nkibabwire. Kitubwire kandi ukomeza no guhangayika. Nicyo gituma urira? Mubanze mwumve ko bana banjye nta ruhare na rutoya nakigizemo. Ntabwo ari njye wabishatse. Nta kintu na gitoya nigeze nkora ngo ibyo bintu bibeho. Mubanze munyumve. Wishe umuntu se? Oya, ariko mubanze munyumve. Muntege amatwi. Tubwire nta kibazo mama. Ubu mureba abana banjye, ntabwo muri abana bacu nyakuri. Ngo? Oya? Uvuze ngo iki mama? Ntabwo mbyumvise neza. Bana banjye, ibyo mbabwira ni ukuri. Ntibishoboka. Ibyo mbabwira ni ukuri. Turi abande? Ntabwo muri abana bacu nyakuri. Mama, ntabwo bikunda. Sinzi icyo ushatse kuvuga aho ngaho. Kubera iki hoya mama? Ni uko bimeze. Iki? Aka ni agafoto. Ndetse sister. None se uyu uko mbona asa na Frank, ushatse kuvuga ko uyu mwana bari kumwe ari njye se? Mama, ntabwo byumvikana. Abana banjye rero, uwo mureba ntimureba se n'aka kandiko? Ntabwo bishoboka. None se mama, kuki bino bintu bitubwiye? Mama watubyaye tutari kumwe nawe, nibura agatubwira impamvu yaba yaradutaye. Mwese mama, kuvuga ko tutari abana banyu, ntabwo mwigeze mubyara. Buriya rero bana banjye, impamvu mubona duhorana intonganya na papa wanyu, inshuro nyinshi tukaba turi kubapfa, tugatongana, nta kindi kibitera. Njye ntabwo mbyara. Ngo? Ntabwo mbyara. Gute utabyara mama, udufite turi abana? Nk'uko mwabonye muri uru rwandiko na kariya gafoto. Uru rwandiko ni rwo mama yasize yanditse cyangwa? Nirwo yasize yanditse mbatora. N'uru rwandiko rwari ruri kumwe namwe ndetse na kariya gafoto. Ariko kuba mbafite kuri njye ni umugisha. Bana banjye, ndabakunda. Ubundi se mama, njye ndumva utangiye no kuncanga. Oya mwana wanjye, umva ngusobanurire. Buriya impamvu papa wanjye duhora dutongana, abambwira ngo naramubeshye. Ngo naramucanze, ngo nababyaye kera, ngo ndangije ngo ndabazana, ngo ndavuga ngo narabatoye. Ariko bana banjye, ndabakunda, ndabakunda. Hari icyo numva ashaka gusobanuza neza. Ngewe mbona mudukunda, mutwitaho uburyo bwose bushoboka. Ndabakunda, abana banjye. Ndetse papa Kandi ukubwira gutyo, nzakomeza kubakunda. Papa ukubwira ko Nzakomeza kubitaho. Ntabwo. Ubundi se mama, papa ari he? Ngenda, oya mama, urimo uratubeshya, keretse papa Ntabwo nabanza akaza. mbabeshya. Uretse Ntabwo ngo turebe. mbabeshya, ntabwo mbabeshya, ngenda bakunda. Nase mama, ubundi se papa ari he? Njye bino nta nubwo ndimo kubyumva, keretse papa nabanza akaza. Ubundi wakwihangana nk'ibyo wihanganiye. Ndabakunda. Nubwo ntarabyumva neza. Muzabyumva, abana banjye, kandi uko twanabakundaga nzakomeza mbakunda. Ama tuzakubera abana. Nimuhumure. Sister, wicaye hano? Ndi hano, bro. Ese komeri kome urashize, komeri yaduhaye umuceri ngo dutore, nkaba ndeba waba usize, bimeze bite? Ahubwo se ko twari dufite gahunda yo kurya ubugari, umuceri uzanye ute? Ya ubugari ntabwo ari fresh man, ahubwo tumara icyumweru tutanaburiye ubugari. Ufite icyo upfa n'ubugari? Cyane, kirahari. Ubugari bunera ikirungurira, bunera n'igifu. Sure? Ya, ntabwo mba mbushaka. Tubiziranye hose, Mary navuga ubugari ujye ubwihorera uteke umuceri. Cyane, nawe warana udushya. Ndetse bimeze bite? Meze neza. Bakeye. Ibisanzwe ariko. Menya uri Subizi. ku cyana. Ah. Kagirifesi. Ayibonye se? Nayibonye mu mayero se cyane amadolari? Ah, ni amadolari y'amayero, byose turabifite. Sakirya uba uhagaze. None wakora iki, bro? Mwese mwana, umva se, biriya bintu Mary yari atubwiye goroba, wabyumvishe ute? Bro, si ukukubeshya, njyewe na n'iyi saha ntabwo ndayakira, kuko nta kuntu twaba tugize imyaka ingana gutya baraduhisha ibyo bintu bakabitubwira ubu ngubu. Nanjye simbizi, ariko nyumva ko atari ababyeyi bacu, n'ubu ngubu ndacyafite ikibazo ngewe, si ukukubeshya. Byanteye ubwoba, njyewe nanababaye. Ukuntu ngewe nkunda ababyeyi banjye, none nkaba numvishe Mary yashyizemo kariya kantu ko kuvuga ngo ntabwo ari ababyeyi bacu, ubu sindibyiyakiramo. Ariko Mary ntabwo atwanga nanone, aradukunda, atwereka urukundo. Ariko biriya bintu nyine yatubwiye mwana, urumva nuse uba ureba imyaka ishize, byibura yabitubwira kare tugakura tunabizi. Tumaze kuba abantu bakuru, none atubwiye ko atari mama, atari na papa uriya. Ariko ngewe ndibuze kubyemera ariko mbanje kubyibariza na Mva papa. nkubwire, bro, ntabwo twablaminga, ashobora kuba yaranze kubitubwira tukiri batoya kugira ngo tutagira ikibazo mu myigire yacu, bikaba byatuaffectinga, ariko bakabitubwira dukuze. Gusa nyine birababaje, no kubyakira biragoye. Gusa kwa kundi nyine twabonye lettre itubwira ku buryo mama we yiyahuye agasiga lettre, ntabwo twabitindaho cyane. Gusa ubu ni ukureba ikijya imbere, tukubaha ababyeyi batureze. Ese niba Mary yariyahuye, papa we nyakuri ubu ntabwo ariho? Bro, reka twe kujya kure cyane ngo tubitinde, kuko na papa, ntabwo mama yaba yaragiye gusigira lettre papa ariho, ntadusigire papa. Buriya hari impamvu nawe, kuko ababyeyi bakunda abana babo. Iyo papa aza kuba ahari, nawe aba yaramudusigiye. Ntabwo tubizi neza rero, nta n'amateka tubifitiye. It's okay. Gusa ku rundi ruhande rwanjye njyewe, Ariko Mary nubwo byambereye urujijo, ariko ahandi byanantunguye no mu buzima bwanjye. Ariko Mary uribuka uko yavuze ngo vi ajya mu turekinga nyine ukuntu. Se buriya viye we abablaminga mama kugira ngo bigende gute? Urubyaro ko rutangwa n'Imana. Ariko hari ikintu nibutse. Ugize ngo iki, madamu? Uri gusenga iki? Nta kana wabyaye, nta mafaranga, aho wasengeye wabonye iki? Urajya gusenga, usenga, usenga ibiki? Mbere wasengeye hari akana wabyaye? Usibye abangaba wazanye ahangaha, aba bana wazanye ahangaha ndaraguze birabasengeye se n'amafaranga wabonye? Uraguma ahangaha nta buryo intekere umese unterere ipasi. Ushatse kuvuga ko ariyo mpamvu mama ahora ahangayitse? Ya, niyo ngiyo. Bana banjye, mwaramutse? Mwaramutse. Mwaramutse mute? Sawa. Ko mwatinze gushyiraho umuceri se? Mama, Sister turawushoboye. arimo arawunsigira, akaba ari njye uwutora njyenyine. Murahisha ryari? Eh? Murahisha ryari? Igiye gushya mu kanya. John wabikoze aba yanze kubyuka ngo ateke, ngo yansiganije meza. Mama arakubeshya, asubize. Nibyo. Ntabikora, ntabwo namusiga. Ngaho rero nimugire vuba, kuko ndashaka no kubatuma ku isoko. Yewe nawe. Ye, mujyane ntacyo. Mama, turaje rwose, ubona ko tubishoje, ntabwo urimo gutwara. Uraduha n'amafaranga yo guhaha imyenda ariko. Ntacyo, turabireba nabyo. Urayikeneye? Jordan. Yeee. Mama aradukunda, ntabwo yabitwima. Ngaho mushyiremo imbaraga. Uraduha angahe se mwana meri? Urashaka ngaho ahubwo? Nk'iryitanu. Ahubwo mama, nkubwire, njyewe hari agapira nabonye k'agatishati kanditseho Canada, tugure bubiri busa. Njye nawe cyangwa wowe n'uyu? Njye nawe. Urampemba ariko nangwa urangurira? Tugurira, si yabitwemereye se? Ndayabaha. Uzi nka chéri wanjye aje hano agasanga twambaye imyenda isa, yahita Ndashyiraho. avuga mfite undi chéri kandi wowe uri sister mwa. Kuri sister tuzandikisha sister, mushyiraho bro, ikibazo Ako kantu ni se? Fresh. Yego. Ngawe nagenda ajye gushyiraho, noneho udutume ku isoko, twebwe turasanga uhishije. Yego, nta kibazo. Mama, No, no. tugiye kubikora. Ngaho nimushyiremo imbaraga, mugire vuba. Ariko meri, daddy yaje ryari? Yaje atinzeho, aracyasinziriye, urumva aracyanananiwe. Ko yaje twaryamye. Yaje mwaryamye. None tubyutse nta n'uwari, none tugiye kugenda ataranabyuka. Nimugaruka musanga yabyutse. Yego, aho nimushyiremo imbaraga. Udatuje, ubundi ibyo tugiye guhaha urabyibuka? Byiwe natuza guteza, ubu mba ndi mu gutekereza uburyo nzabwira chéri wanjye ko bariya atari ababyeyi banjye. Nta mani. Kandi narabamweretse. Mani, wikigora, njye nzabikuvugira. Urava mu mikino, ntabwo uzi ukuntu ejo bundi yari yaje, yari yabishimiye. Nta mani, bireke, nitumara kubyumva natwe ubwacu tuzabimwumvisha nta birenze. Byo ntabwo byumvikana, gusa biragoye.